ibyo twabonye haraguru cyagiye ni types of soil in Rwanda. Akantu reka mbisubire. Types of soil in Rwanda yani twabonye haraguru loam soil, sand soil, silty soil na clay soil. Akaba iyo bakubajije classification of soil utanga izi ngizi hasi. Utitaye ibyo bari kukwereka. Nyine ibyo ndi kukubwira ari bitatu. Ari kauri soil, zero kauri soil, insectical kauri soil, anti-soil, fly soil. Izo ni characteristics ntabwo baterwa bazikubaza. Ikindi wenda cy'ingenzi kuko nagusangiza hano ikintu bita soil erosion. Cyavuze soil erosion. Soil erosion wavuze isuri ni ikirere. Na definition yawe igaragaza soil erosion refers to the washing away of topsoil from specific place to another by water, wind, ice and gravity. So avuga yuko ari ni washing away, ni ukuva kwa topsoil k'agace ko hejuru k'ubutaka. Iyo kari agace k'ubutaka ko hejuru kavuyeho kakagira aho kajya, nibyo bita haba isuri nyine tu. Isuri ubutaka buba bwavuye ahantu hamwe bujya kuba kavuyeho from specific place runaka byakozwe n'amazi, ashobora kuba ari imvura yaguye, wind umuyaga wahushye, ice ari urubura wenda rwatumye hakushumuka, cyangwa se gravity iyo bivuga imbaraga z'isi nazo zishobora gutuma ahantu haba isuri. Ubona ahantu ushobora ukabona ahantu hatembe nta mvura yaguye, nta muyaga, nta ki, iyo ni isuri batewe na gravity, imbaraga zitagaragara. Soil erosion in Rwanda has caused the loss of soil. Isuri mu Rwanda yateye kubura large quantities of types of soils. Kuba yateye kugunduka k'ubutaka, ubutakarite k'ubutaka ntibwere. Iyo bivuze ikintu fertile cyera. Fertilizers urabizi ko ari ikintu cy'ifumbire. Fertile soil ni ubutaka nyine bufumbiye bwera. So tugiye kureba types of soil erosion. Bro, utu tuntu udufate neza ni ingenzi ko tumenya byazagufasha. Iya mbere bayita